Nkiriwe, uyu munsi ngiye kukubwira ku ndirimbo ya Eminem yitwa I'm Going Through Changes. Iyi ndirimbo Eminem yayikoze amaze imyaka ine yaravuye mu muziki. Ariko kugira ngo umenye impamvu yatumye ayikora n'ubutumwa buyirimo, ndabanza nkunyuriremo gakeya icyabimuteye. Eminem mu buzima bwe yakundanye n'umukobwa umwe witwa Kim, biga muri secondaire. Baza gukomezanya baranabana mpaka abaye n'icyamamare. Ariko icyo gihe muri karitsiye bari batuyemo y'abakene, Eminem yari afite inshuti ye magara bita Proof. Babanaga no mu itsinda rimwe bari barahimbye rya D12. Eminem rero amaze kwamamara, Kim yatangiye kutishima kuko Eminem yahoraga ari mu birori ari kumwe n'inshuti ze, we yamusize mu rugo n'umwana wabo bafitanye Eminem na Kim witwa Harry Jade. Mu mwaka wa 2005 baje gutandukana, hanyuma Eminem yari amaze gushyira hanze album ye yitwa Encore. Muri iyo minsi Proof ari mu muhanda yararashwe amasasu atatu, rimwe mu mutwe n'andi ku gihimba ahita apfa. Proof yishwe n'uwitwa Etheridge tariki ya 11 z'ukwa kane mu 2006. Eminem niwe muntu yari asigaranye nyuma yo gutandukana n'umugore we. Kubyakira byaramunaniye, hanyuma yiyahuza ibiyobyabwenge biramubata. Ariko kubw'amahirwe ntiyasiga ubuzima, agaruka nyuma y'imyaka ine muri 2010 aza ashyira hanze indirimbo yitwa I'm Going Through Changes, bishatse kuvuga ndi guca mu mpinduka cyangwa ndi kugenda mpinduka. Igitero cya mbere cy'indirimbo kiravuga ati: vuba aha numvaga ameze nk'uwataye umutwe, ndisegura ku buryo muri bwumve ndi buvuge n'uburyo mwumva ndi bubivugemo, kandi sindi kuburana kandi nta n'ubwo ndi kugorana. Numvaga ngeze aho nshaka kuva mu isi. Ikimbabaje nuko n'uyu mugoroba umukobwa wanjye naba mbona ndi mu gahinda gakabije. Ndagerageza kubihisha kugira ngo mbisisi biranye ariko ntibikunda. Nkibaza ate se kuki ndi kwifata gutya, natinya umukobwa wanjye nkagira isoni kandi nasinze. Nibwo namenye ko ndi gupfa kandi ntashobora kubyigobotora njyenyine, nkeneye ubufasha. Ibyumweru bibiri bishize nasaga nk'umanuka nkazamuka umusozi, nacaga mu misozi n'ibibaya nkomeza ndwana mu mutwe wanjye no kwikuramo igitekerezo cyo kwiyahura. Nahaguruka nkazenguruka mu nzu ngira ngo ibyo bitekerezo bimvemo. Nirebye mu kirori sinabashaga kwizera ibyo ndi kubona. Ndagaragara nk'umuntu wabyibushye, ariko se ndabyitayeho? Ikintu cyonyine mu isi nitayeho ni umukobwa wanjye Heri. Mfite ubwoba ko nimara kuyahura nkapfa nkava mu isi, nshobora kureba nkamubona nawe kandi akagwa mu biyobyabwenge kubwo kubura isi umubyara yiyahuye. Igitero kikaza kivuga ati: ndi guca mu mpinduka. Nifungirana mu cyumba cyanjye kubw'ubusinzi saa sita z'amanywa. Umva umwana wanjye abaza ati: se papa wawe ari he? Ati: papa ari mu cyumba, ntago ameze neza, ntago yishimye. Bakaza kunkomangira bambaza ati: Masho, wabaye iki? Kuki uguma kwiyahuza ibi binini kandi uzi ko ari nabyo byishe inshuti zawe? Kandi reba, wataye impano yawe n'abafana bawe mu iyi minsi, kuko kukura birwa baguseka. Ese kuba Proof inshuti yawe yarapfuye byakubaye ikibazo gituma nawe ushaka kwiyahura? Uri ikigwari bigezaho ku buryo unanirwa guhangana n'ubuzima? Kuko umugabo nyamugabo yakabaye yirengagiza ibyo ngibyo ubuzima bugakomeza. Ndabizi ko bikugoye, Proof yari inshuti yawe gusa yaragiye baramwishe nta kundi. Ase urakeka yaba ari wowe wapfuye, Proof nawe yari kwiyica gutya?
Igitero cya gatatu kikaza kivuga ati ndiguca mu mpinduka, ndiguca mu mpinduka, sinzi ahantu ndi kugana, gusa ndiguca mu mpinduka, ariko ndakuma ngenda kandi ndiguca mu mpinduka. Inshuti zanjye nizakumva uburyo ibingibi ari bishya mu buzima bwanjye, ariko nanjye mbonye ko naguye cyane, meze nk'inyamaswa ifungiranywe muri zoo. Kwamamara byampaye impamvu yo kwitwaza kugira ngo mpore nihishe. Ijoro ndaryama nkabura ibitotsi, ariko kuba mfite imiti isinziriza, iyo itotsi bishize ndongera nkafata myinshi, kandi ndumva nta wambuza guma gufata imiti uwo ari we wese. Kubw'imiti myinshi njya muri koma, ntangira kubona umukobwa wanjye ambaza papa ndagusabye wifa, papa ndagusabye komera, winsiga njyenyine, anguka nisanga mu bitaro handiho ibihombo umubiri wose. Ako kanya ni isezerano mu mutima, nindamuka nkize nzahita mba nka antibare, ntago nzongera kwishora mu biyobyabwenge, nzabikora kugira ngo meshe icyubahiro proof. Ndakeka ko ngomba kuguma nkiha andi mahirwe. Ngeze mu rugo mbwira umukobwa wanjye, heri mukobwa wanjye, mama wawe ndamukunda, nta n'undi nigeze nkunda nawe, ndakurahirira imbere y'Imana ko icyo yansaba cyose nakimukorera, ariko niko bimeze, ntabwo dushobora kongera kuzabana njye na mama wawe, ndabizi biragoye kubyumva, gura ni ibyo ngibyo niko bimeze. Kongera ati ndi kujya mu mpinduka, ndi kujya mu mpinduka. Ndagushimiye kuba wumvishe iyi ndirimbo, uyumva uyivuga gutya wakumva atari nziza, ariko mu by'ukuri wafata umwanya ukayumva. Yakoze.